Mwiriwe neza, mwaramutse, muraho, bitewe n'aho buri umwe udukurikiye aherereye. Twagarutse nanone na wa mutumirwa wacu, mwite Emi, mwite Dazo, mwite Akimana, mwite Manudi, na rya rindi mukunda naryo muri mwite. Ndarwubatse. Uyu munsi rero araje atubwire ibindi bintu agiye kudusangiza. N'ubundi ni kwa kundi kwacu ko gusigasira umuco, dushimira abantu bari kuduha amakomenti meza, feedback, abari kwifuza ko bazatujoyininga ni karibu. Ariko nanone ntimwibagirwe aka kalinki kacu, mugashyiremo kuri status zanyu, mugasharinge mu magurupe, subscribing ntimwibagirwe, comment zizo dukeneye cyane. Nuko kagira inkuru rero, Emi. Yakoze cyane n'umunwa wo kuyibara. Uyu munsi dufitiye iki noneho? Uyu munsi ngarutse kuri wa muco nyarwanda wacu no kugira ngo dukomeze guharanira gusigasira indangagaciro n'umuco na kirazira Iguka. by'igihugu cyacu, kugira ngo hato utazaduca mu myanya y'intoki, ugasanga aho kugira ngo tube twawusigasira tutazisama twasandaye. Kuko umuco nyarwanda buriya, nk'uko nabigarutseho kenshi cyane, niwo musingi w'igihugu cyacu. Iyo hiyongereho indangagaciro na kirazira, noneho biba akarusho kurushaho. Ndetse no gusigasira ibirango by'igihugu. Buriya muri rusange dutegetswe gukunda igihugu cyacu, kuko niyo ndangagaciro ya mbere. Igihugu uko cyaba kimeze kose, cyaba ari ubutayu, cyaba gikennye, cyaba gikize, dutegetswe gukunda igihugu cyacu uko byagenda kose. Niyo mpamvu bavuga ngo urukundo rw'igihugu cyawe, urukundo nyarukundo ni urwo ukunda igihugu cyawe. Ni nacyo ntekereza batwigisha iyo dutangiye kwiga mu mashuri yisumbuye. Buriya umwana ntabwo yakura utamwigishije kugira ngo akunde igihugu cyamubyaye. Uko cyaba kimeze kose, ugomba gukunda igihugu cyakubyaye, ugakunda indangagaciro zikiranga, ugakunda ibirango byacyo, ukubaha umuco wacyo ndetse na kirazira n'ururimi rwacyo. Ugize neza, uvuze ibirango, ndabyibuka. Ubu ngubu ni bitatu, ariko wenda ni iby'ubu umenya ari ibingibi ibituzi bitatu nyine: ikirangantego, indirimbo yubahiriza igihugu, idarapo. Menya byaraje nyuma hari y'ubwigenge, ndakeka nyuma ya independence. Niko nanjye gutekereza. Noneho aho uhise unyinjiza mu bindi kubera twe tuba turi gushaka amateka. Yego, n'ibyo gihe n'igihe cy'amateka, ariko tuba dushaka mbere yaho. Yaba kera, okay, dusigaye tuvuga kera, wagira ngo natwe turi abakurambere. Wagira ngo turashaje. Ariko uko tugenda ducukumbura niko tugenda tumenya byinshi. Kera ndumva mu birango, mu gitaramo, ibyo bavuga guterana ubuse n'ibiki. No gutebya. Aha hazagamo ibintu by'imigani, yes, n'imigani migufi. Ahubwo icyo kintu nakinyibukije, ndibuka kera iyo twabaga dutegereje ko bahisha, umuntu yacaga umugani, tugasakuza. Story muri iki gihe, mugasakuza. Cyane. Ntaguciye mu ijambo, kera iyo twabaga twicaye ugasanga turi kumwe na sogokuru, yicaye hariya, yenda arimo yifitiye umukuzo, yawicariye, arimo arisomera akabo k'akanyarwanda rwose kameze neza, cyangwa agacuma k'amarwa, ari aho ngaho, natwe turi hafi ye, tumutegaza amatwi ibiganiro ari kutuganiriza. Nyamuneka kaba kamaze kumugeramo, byabaga ari akarusho, kuko niho yivaga imuzi n'imuzingo, ugasanga rwose atuganirije amateka ya kera, ariho natwe ibingibi tubivana. Ubwo buri ibyo tutize mu ishuri tuba twarabikuye kuri ba sogokuru na ba nyogokuru. Hari igihe rwose umusaza yicaraga ukumva ducire nk'umugani mugufiya cyangwa se w'umugenurano. Ukumva aratubwiye ati, ukumva rwose arihanganye, aratubwiye ati: "Umwami udahuga ntahaka." Umwami udahuga ntahaka. Ngo umwami udahuga ntahaka. Noneho njye nkabyibazaho byinshi cyane, nahitaga nibazaho byinshi. Nakunze gukura ndi umuntu wibaza cyane, nkunda kwibaza byinshi, ndetse na n'ubu ndacyibaza. Iyo ntuje nicaye ndi njyenyine, hari ubwo nibaza byinshi cyane, nkamusobanurira: "Sogokuru, umwami udahuga ntahaka bishatse kuvuga iki?" Sogokuru akambwira ati: "Buriya ikintu bisobanuye, umwami udahuga, guhuga ni ukuvuga bituruka ku nshinga yitwa guhuga cyangwa se kwirengagiza cyangwa se kwijijisha." Kuvuga ngo guhuga ni ukwirengagiza ibintu runaka ubibona. Kuba uhuze, kuba ufite ibintu uhugiyemo, yumva niba hari ibintu uhugiyemo, nta kindi kintu cyagera gute cyakuvangira hagendewe mu byo urimo. Umwami udahuga rero ngo ntahaka. Guhaka nabyo ubwo ntagira ngo usobanurire no guhaka, kugira ngo tuze kubihuza, noneho ube wabyumva neza mu buryo bwivuye muzi n'umuzingo. Guhaka ni ukugira ubuhake, ni ukuvuga ngo abantu bakubereye abagaragu. Kera babyitaga nyine kuba uri gushaka ubuhake, ni ukuba ufite umuntu uguhagarariye, ukumenyera byose, ufite ubuzima bwawe mu biganza, ugutunze, ariko igihe runaka akazagira gute? Akazakugororera. Kazakugabira. Akazakugabira, akazakugororera. Ibyo byose ni ibintu bijya gusa. Umwami rero udahuga ngo ntahaka, kuvuga ngo umwami utaragiraga ibyo yirengagiza ntabwo bashobora kubona abagaragu benshi. Ndetse twanabihuza wenda no mu zindi nzira, turebe yenda, reka tugende nko mu bakoresha b'iki gihe, abakoresha b'akazi. Mu kazi runaka, kuvuga ngo umukoresha utagira ibintu yirengagiza, utirengagiza. Urabona buriya, nanone ndakurizaho ku wundi mugani umwe aho bavuga bati: "Ntazibana zidakomanya amahembe." Aho bavuga bati: "Ukosa ntukora." Sibyo? Ni ukuvuga ngo tubihuje rero no ku bakoresha ubu ngubu, umukoresha utabasha kwirengagiza udukosa tumwe na tumwe ngo agereranye umusaruro abo abereye umuhake, abo abahatse barimo kumuhereza, agereranye wenda amakosa n'umusaruro bamuha, batanga. Kuko uri umukozi nawe uvuze ko ari umuhake w'umukoresha, Oya, ntabwo ni Ikinyarwanda. waba ubeshye, sibyo? Ikinyarwanda. Rero umukoresha utabasha kugira utuntu yirengagiza runaka tuba mu kazi, kubera yuko ntazibana zidakomanya amahembe, kandi Kandi turi abantu. Kandi turi abantu. Kandi ukosa ari ukora. Ukosa ntukora. Burya udakora ntiyakosa. Oya. Yego, ni ukuvuga ngo rero tubihuje aho ngaho, niho wavuga ngo umwami udahuga ntahaka, kuvuga ngo umwami utagira ibintu yirengagiza ashobora kubura abagaragu. Naguciye mu ijambo. Guhuga, ukuntu ubwo ntangiye kubyumva, okay. N'ubundi ntabwo twabigira kubyumva neza, ni ukuba busy. Ni ukuvuga umuntu udafite icyo akora niwe ubura udukosa twa hato na hato, nimba bivuze neza se. Oya, ni ukuvuga ngo ntabwo ari ukuba busy, ubwo kuvuga ngo si uko aba ataba yabibonye, sibyo? Umwami ashobora kuba arimo arareba abagaragu, tubare barimo, reka tubihuze na kera imirimo yakundaga kuba yenda ibaho, tubare yenda hari umugaragu ushinzwe kuba ari gucunga inka z'ibwami. Umwami si uko ari bubyuke ngo asange inka imwe yabashije kuryama mu mase, abone ntabwo umugaragu yayihanaguye. Yabashije kubyagira. Icyo gihe yayibonye, ariko kuko azi neza yuko wa mugaragu we yitwara mu bindi bintu byiza cyane, ntabwo yahutiraho amuca. Utamuhana. Amuca, kuko ibwami babyitaga kumuca nyine, amuciye ibwami. Ubwo ngubwo urumva amuvanye hehe? Amuvanye mu nshingano, amuvanye mu mirimo, amuvanye mu buhake yakabaye arimo, ari gushaka ubuzima. Kandi icyo gihe uwahakwaga bwo nta nubwo yanahembwaga, yabaga azagororerwa igihe runaka n'umwami. Rero sogokuru akatubwira ati: Umwami udahuga ntahaka." Bisobanuye ko tubihuje na bene navuga by'abakoresha, uri umukoresha utagira ibintu runaka wirengagiza, cyangwa se utagirira impuhwe na abo ukoresha n'abo mukorana. Ushobora kubura abo mukorana cyangwa se ukabura abo ukoresha. Ni uko nguko nabisobanura. Kandi bavuga ko nta wigira. N'uwo mugani nawo ni Umugani n'ikinyarwanda. Nawe ni umugani w'umugenurano, uvuga neza ko nta wigira. Impamvu nta wigira, buriya uko watunga amafaranga ka mirenge runaka, ushobora kuba ufite amafaranga, tubare ni urugero, ukabura rumwe ku mubumbe, reka tubivuge gutyo muri za mvugo z'iki gihe. Icyo gihe amafaranga nta kintu yakumarira. Ukabura abantu. Wayagura iki? Nubwo wakigura, nta bantu se waba ukiguze nande? Warya iki? Tubare ko ushoboye no gukoresha ubukwe wenda, reka tubare ko hari n'abantu batuye. Ariko burya ufite amafaranga, warangiza ukavuga uti nta bantu mfite, ntabwo wakoresha ibirori ngo uyarye wenyine. Oya. Kuko buriya ubukwe cyangwa ibirori ni abantu. Ubukwe ni abantu. Niyo banavuze ngo hari abantu ntihapfa abandi, uwo nawo ni umugani, turagenda tuyigarukaho gake gake igenda izamo. Hari abantu ntihapfa abandi, ni umugani wumvikanisha yuko abantu ari abantu, umuntu ari abantu. Kubaho ni abantu, kubaho ni magirirane. Ubwo nawo ni undi mugani nawo Imigani. nawujemo. Yose ni imigani. Urumva abantu ni magirirane. Buriya ntabwo umukire yaba nta mukene uhari. Yakwikorera se? Ikindi kandi ngo hahise haza n'undi mugani nanone w'umugenurano, bakagira bati hakiri uwakene. Yego. Niba rero hakiri uwakene, ubwo hashobora no gukena n'uwagize gute? Ntiwakize. Ntiwakize. Biragendana, bimeze nka cya kiganiro duheruka kuganiraho, twavugaga tuti ikibi n'icyiza biragendana. Sibyo? Ntabwo wabona, dushyize muri za ndimi zadukorera z'amahanga, ntabwo wabona positif nta négatif ihari. Ntago habaho ijoro nta mucyo. Nta mucyo. Izuba n'ukwezi. Ni ibintu bigendana. Ni ibintu bigendana. Ubuzima n'urupfu. Ntayo. Cyane rwose. Ni hahandi ahubwo nanone ubwo ngarutse hariya, bagira bati umwami udahuga ntahaka. Iyo byamunaniye, iyo umwami byamunaniye guhuga, niho haviraho undi mugani none bavuga buriya ngo iby'abapfu biribwa n'abapfumu. Buriya se ibintu urabihuza? Ndagusobanurira impamvu biribwa n'abapfumu. Hari igihe ugira gutya ugasanga ubashije kudahuga, ukirukana umugaragu wari ugufitiye akamaro. Wabashaga kugira gutya wenda akita ku bikorwa byawe, akita ku matungo yawe, akita ku muryango wawe, akita no ku bantu bawe, warangiza ukazana utabibashije. Ariho naho tuvanira undi mugani ko wirukana umugore kuguna igufwa, Kaza n'urimira bunguri. Ukaza n'urimira bunguri. Ni ibintu bigenda bihura, bigenda bijya gusa, byo bikagaruka kandi icyo bita ku muco, kuvuga ngo ino migani y'imigenurano twumva ni iya gihanga, ni iy'abakurambere bacu, nibo bayishyizeho, aribo bahanze uru Rwanda rwacu. Ariyo mpamvu buri muntu agiye ayigenderaho akayubahiriza, uko byagenda kose yagira aho ava n'aho agera mu buryo bwiza bwo kuzamuka, atari ubwo gusubira inyuma. Kuko buriya abakurambere bacu bari abahanga cyane. Nigeze nasoma amateka, numva ukuntu ubu ngubu ngo bahanze uru Rwanda, bahanga izi ndangagaciro n'umuco mu gihe kingana n'imyaka ngo isaga 500. 500. Icyo gihe twari tutari twagira gute? Twari tutari twazirwa n'aba ngaba badukoronije b'iyo ngiyo, kuko nabo buriya ngo badukoronije nabo badutekerejeho. Ndi kwigarukaho cyane kuko n'ubundi yenda n'ibihugu by'abaturanyi nabyo wenda byarakoronijwe, ariko by'umwihariko twebwe buriya ngo batumazeho imyaka 100. Batekereza uburyo bazaza. Imyaka 100 niyo bamaze badutekereza kugira ngo badusenye, basenye indangagaciro, basenye umuco na kirazira, basenye ibirango byacu. Ibyo bamaze iyo myaka 100, kuko numva hari ngo baratangiye mu 1800. Na 94 niba nibuka neza. 1800. Na 94, ku buryo 1994 aribwo baje bagira gute, aribwo baje batuyemo amacakubiri. Umugambi wabo baje kuwunoza. Baje kuwunoza, batujyana hano hantu hatuzaniye akaga ka Jenoside yakorewe Abatutsi yo muri 1994, urumva? Ndabyibuka hari ukuntu abisomye ngo baza, uwa mbere baje bamutumye yambukiye ngera ngiriya za Nyamasheke, bamusubiza inyuma, bamurasa imiheto, bamutera amacumu, kandi yari yitwaje imbunda. Ubwo ni muri iyo myaka y'icyo gihe bagiye Muri za Magana. bakamara imyaka 100 kugira ngo batwigeho. Aho yagiye asubira yabwira abantu be bati: "Abantu bo mu Rwanda batandukanye n'abandi bantu," ati: "Abantu ushobora kurwana bakarwanisha gakondo bakaba baguhiga, ntabwo basanzwe." Urumva? Ubwo turi kugaruka kuri wa muco, turagenda dukoma yombi, turasa hirya no hino, kuko byose ni umuco n'ubundi tugambiriye, cyane cyane yuko iki kiganiro nta kindi cyashyiriweho. Ibiganiro byacu bigomba kugaruka ku muco, bikagaruka ku ndangagaciro, bikigisha Abaturarwanda, bikigisha barumuna bacu cyane cyane, ariho naho hagomba gushyirwamo imbaraga cyane nk'uko twagiye tubigarukaho, bigambiriye kugira ngo tugandukire umuco w'igihugu cyatubyaye no gusigasira indangagaciro zacyo na kirazira no kubaha ibirango. Ndakumva. Kuvuga ngo rero iyo witegereje ukareba iyo tugana rwose, usanga turamutse twubashye indangagaciro abakurambere bacu badusigiye, tukagerageza kwiyambura icyo nakwita ubushwambagara, icyo nakwita ubukoroni, kuko ubukoroni iyo witegereje usanga butazashira. Buratambuka, ugasanga twarakoronejwe, turagira gutyo kumva ibintu byinshi na byinshi byitirirwa abazungu. Kura n'umuntu ugasanga mu cyaro niho bikunze kuba cyane, ngo nasanze Kigali harabaye i Burayi, ngo harabaye i Burayi. Kandi ni Burayi atahazi. Ni Burayi atahazi. Impamvu avuga i Burayi ni iki? Ni ukubera ari mu bazungu. Ubwo icyo ngicyo nacyo mpita numva ko ari ubukoroni rwose. Ya, birumvikana. Yawe, bya masaha yacu arongeye, si amasaha tuzayakorera ikira. Oya, ntacyo. Buriya amasaha nyine ni umwanzi, ariko ntacyo, tugomba gutwaza. Yego, bo ubwo twaba dusoreje aha wenda, ariko abantu nanone bibuke comment. Dukeneye ko mutwungura inama natwe, mukatubwira uti dukosore ibi cyangwa dushyiremo imbaraga muri ibi. Hasi mwibuke rwose muduhe comment. Abafite icyo baturusha, ntabwo turi bakuru cyane, ariko nta nubwo turi bato bo guta umutsima, harya niko bavuga. Ntabwo turi bato kandi gito. Gito, yego. Ntabwo turi gito. Abaturushaho Ntabwo tuhagarariye, ntabwo tuzi byinshi, ntituri Imana. Bakwiriye kwandikamo bakatubwira ati: "Mwakongeramo ibi se, mwakuramo ibi se, aha mwavuze nk'abana se." Mbese ibitekerezo byanyu birakenewe aho muri hose mutureba, mudukurikira, kuko n'ubundi bica ku mbuga nkoranyambaga, ariko inyunganizi zanyu zirakenewe, yaba kunenga, yaba gushima, uretse ko kugeza ubu ngubu ntabwo nari nabona abantu batunenga pe. Oya, ntabo. Abo usanga babyishimiye. Nama wakoze rero kubw'umwanya wawe. Abadukurikiye nabo namwe mwakoze, ko mbasabe nanjye kuba mbibutse, ndacyabasaba ubutumwa mubugire ubwanyu, mugire ubwacu, aho bishoboka mu buhageze. Icyo bizamara ndizera ko kizaba cyiza kurusha icyo byatwara. Yego. Yego. Abo binyura muhererekanye, muhereze na bagenzi banyu. Inama zirimo niba ari ingirakamaro zikunogeye, hereza na mugenzi wawe. Turusheho twese kubaka igihugu cyatubyaye. Ntacyo biba bitwaye. Turabashimiye rero, duhurire mu kiganiro cy'ubutaha. Murakoze cyane. Sawa. Yego.